Banyarwanda banyarwanda kazi inshuti bakunzi urubuga biza tubireba turabasuje turi ku itariki 19 ukwezi kwa 7 umwaka 2019 mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka ikiganiro mugezweho nange Jeanne Pomisen mparamusanga inshuti muduteza amatwi ikiganiro cyacu cy'uyu munsi twagihaye inyito ngufi igira iti Diane Shimarwigara akomeje gushyira ku karubanda inzego za Perezida Kagame. Inshuti muduteze amatwi nk'uko mwese mubyibuka ku itariki 15 z'uku kwezi Shima Diane Rwigara yandikiye Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu ibaruwa ye yagaragazaga ibibazo bikomeye birimo guhohoterwa ndetse no kwicwa bikorerwa abarokotse genocide yakorewe abatutsi Diane Rwigara ibi yabyanditse cyane cyane biturutse ku gahinda yari afite k'umuntu wari umaze kwicwa umwe mu bacunga gereza wari umaze kwicwa bikekwa ko yishwe kubera ko yari amaze kuvugana na Diane Rwigara ibi ngibi rero mu by'ukuri byabaye nko gukoma imbarutso mu nzego navuga ko ubundi zakagombye kuba zishyigikira Diane Rwigara muri iki kibazo kuko Diane Rwigara icyo yamaganaga impfu z'abacika cumu hari imiryango rero mu Rwanda ishinzwe kuvuganira abo bacitse ku icumu rya genocide ndetse iyo miryango ikaba mu byukuri ariyo yakagombye kuba yarafashe ya mbere igakora iyi nshingano Diane Rwigara yakoze ariko nyuma yuko Diane Rwigara abonye ko iyo miryango ntacyo yakoze nibwo yahise afata icyerekezo cyo kwandikira Perezida Paul Kagame uwandikiwe rero ni Perezida Kagame
ntabwo ari CNRG nta nubwo ari n'umuryango ibuka n'ukuvuga yuko mu byukuri iyo umuntu yandikiwe niwe usubiza iyo atabashije guhita aboneka ngo asubize ibaruwa yandikiwe ubwo inzego zimuhagarariye zishobora gusubiza mu izina rye benshi rero mu banyarwanda bari bazi yuko CNRG ari umuryango mu byukuri uharanira gukumira jenoside ndetse no kuyirwanya ubundi bakaba bazi yuko ibuka ari umuryango uharanira inyungu z'abarokotse jenoside ntago iyi miryango ubusanzwe ikorera muri presidence siyo yakagombye kuba isubiza ibaruwa yanditswe na Diane Rwigara nyamara kandi nk'uko bimaze kugaragara iyi miryango yatangiye ubundi muri 94 intambara ikimara kurangira yatangiye itangijwe n'abacitse ku icumu maze abari bo bayishyiraho abayobozi b'icyo gihe bari bamwe mu barokotse ubwo bwicanyi ariko kubera ko FPR Inkotanyi itajya yemera ko mu Rwanda hari ikintu na kimwe gishobora kubaho atari ikiyoboye yagiye itoteza benshi muri abo bayobozi b'iyi miryango bamwe barahunga abandi nabo bahitamo kuva mu buyobozi baraceceka ndetse akaba hari na bamwe bapfuye muri aba bayobozi bayoboraga iyi miryango nkayibuka ndetse na CNRG na za IRG iyi yose ni imiryango mu by'ukuri yari yatangiye ari ama association asanzwe agizwe n'abantu barokotse ubwicanyi bwo muri 94 nyamara kandi leta iyobowe na FPR Inkotanyi yaje gufata iyi miryango yirukanamo abo bantu bose bari bayishinze hanyuma ishyiramo abantu bayo maze iyo miryango ihinduka nk'inzego z'ubuyobozi zikorera FPR iyi miryango rero ikigaragara muri kino gihe nuko nta kintu na kimwe ifasha aba bantu bitwa ko barokotse ubwicanyi bwo muri 94 abantu benshi babyibajijeho cyane baravuga bati se ni gute handikirwa perezida hagasubiza CNRG ni gute handikirwa perezida hagasubiza umuryango wayibuka nta kindi rero kibitera nuko iyi miryango ntigiharanira inyungu z'abacitse ku icumu ntabwo ari birebera irebera FPR ikigaragara nuko ubu busobanuro batanga burakomoka ku nkoni iryana cyane bakubiswe na Diane Rwigara kandi ayibakubita ahababaza nkuko mwese mubizi mu ibaruwa Diane Rwigara yandikiye Perezida wa Repubulika yatanze liste y'abantu bagera kuri 40 bonyine nyamara kandi ndagira ngo tunavuge yuko aba bantu 40 bonyine ari abazwi na Diane Rwigara nyamara buri wese mu banyarwanda azi abatari bakeya kandi bitwa ko bacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi nyamara bakaba barishwe n'inzego z'ubuyobozi za FPR Inkotanyi tekereza wowe ahuri uvuze abuzi nanjye aho ni nkavuga bonzi ibi ngibi ni nk'agatonyanga mu nyanja kuko abantu bishwe na FPR Inkotanyi turavuga cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi kuko abo ngabo n'ubundi bisanzwe bisa naho aribo iyo leta FPR ivuga kwibereyeho ko ari birebera kuko hari abandi banyarwanda bapfuye ariko FPR idashaka ko bamenyekana ubwo rero ariko ibishaka reka muri kano kanya twivugira abangaba ivuga ko yaje irengera yaje itabara nyamara akaba ariyo igiye kubamara twari tukivuga tuti iyi liste ya Diane Rwigara ni agatonyanga mu nyanja tekereza uvuze abuzi umuturanyi wawe akavuga abazi abantu muri burasirazuba bakavuga abo bazi abo mu burengerazuba bakavuga abo bazi abo mu burasirazuba n'abo mu majyaruguru bakavuga abo bazi mu turere hose umuntu wese akavuga umuntu witwa ko ari umucikacumu rya jenoside wishwe na FPR ni liste ndende cyane ahubwo wasanga mu by'ukuri muri bya 300 bavuga byarokotse haba hasigaye imbarwa ibi rero kikaba ari ikibazo gikomeye cyane akaba ari inkoni iryana Diane Rwigara yakubise CNRG ndetse anayikubita ibuka kubera yuko muri aba bantu bose Diane Rwigara yatondoye akabavuga amazina akavuga naho baguye
abangaba naba bitwa ko abacika cumu bapfuye ibuka ntigira ikintu na kimwe ibavugaho ntigira ikitangaza ikicecekera kubera ko yabagize neza ko byakozwe n'inzego z'ubuyobozi ni ukuvuga ngo yabakubisa haryana kubera iki ibi ngibi hari benshi mu banyarwanda batari babizi cyangwa se wenda akaba yarumvishe nk'umuntu umwe gusa akagira ngo ni uwapfuye Diane Rwigara rero yakoze urutonde rw'abantu azi arushyira hariya ku mugaragaro ibuka itigeze ivuganira ngo ibaze irengero ryabo cyangwa ngo ibaze aho iperereza ryabo ryarengeye CNRG itigeze ivugaho maze bakimara kubona ibaruwa aho bategereje kugira ngo serivisi za Perezida wa Repubulika ari nawe wandikiwe zisubize ahubwo bafatira hejuru batangira gutoteza Diane Rwigara bavuga ko nta bubasha afite bwo kuvuganira abacitse ku icumu ariko ndagira ngo twibutse ko umunyarwanda wese aho ari umurinzi wa mugenzi we afite uburenganzira bwo kuvuganira mugenzi we aho yaba ari hose ntabwo ari inshingano ya polisi si inshingano y'igisirikare si inshingano ya ni inshingano ya buri munyarwanda wese kuvuganira umunyarwanda uwo ari we wese waba arimo kurengana aho yaba ari hose ndetse n'uwaba abikora uwo ari we wese ni nayo mpamvu y'iki kiganiro biza tubireba tugaceceka kuko abanyarwanda benshi ku mpamvu y'ubwoba batewe n'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi bahisemo guceceka bararuca bararumira ibi ngibi tukaba turi bibone mu yindi ngingo yindi turi buganireho muri kino kiganiro uburyo abantu bose bahiye ubwoba mu gihugu nta n'umwe ushobora gukora ikintu kitavuye ku mabwiriza y'agatsiko kari ku butegetsi ibi rero nkaba navuga ngo biteye agahinda biteye isoni kuri ibuka biteye isoni kuri CNRG zagombaga kuba zarahagurutse mu gihe aba bantu bapfaga kuko mu bantu Diane Rwigara yavuze ntabwo yavuze gusa uko bapfuye cyangwa se ngo avuga ati bwaracyaga tugasanga bapfuye harimo benshi cyane bigaragara ko bagiye batwarwa n'inzego z'umutekano nyamara CNRG ibuka ntibigeze babaza polisi bati umunsi runaka ku itariki runaka ko mwatwaye umuntu witwa gutya na gutya utuye hanaha yarengeye hehe ibyo ntabyo bakoze ariko kubera ko bari bazi ko ari ibintu birimo gukorwa rwihishwa ari umugambi wo gutsembaho abantu bose bumva batifuza cyangwa se bumva ko batari mu murongo w'agatsiko kari ku butegetsi bagahitamo kwicecekera inkoni rero ya Diane Rwigara ibariye abashyize ku karubanda nibwo bahise bafata ya mbere barahaguruka kandi atari bo bandikiwe kandi hari inzego zishinzwe gusubiza mu ijwi ry'uwandikiwe ntizabikoze ariko CNRG ibuka mu kimwaro cyinshi ubu bibasiye Diane Rwigara icyo umuntu yakora ni ukubwira Diane Rwigara ngo komerezaho n'abandi banyarwanda bose bakwiye kumva yuko bakwiriye guhaguruka igihe cy'ubwoba kikarangira birumvikana FPR yafashe ubutegetsi biciye mu ntambara kandi hamaze gupfa abantu benshi cyane birumvikana ko abantu benshi cyane bafite ubwoba bwo gutinya kongera gupfa ariko ikibabaje nuko muri ubwo bwoba bwo gutinya kongera gupfa n'ubundi ntago byabujijwe ko bica ko bicwa kandi banacecetse banyarwanda banyarwandakazi rero reka ducike kuri uyu muco wo kubona umuntu akora ikibi tugaceceka tukabona umuntu ariganya mugenzi we tugaceceka tukabona umuntu yica mugenzi we tugaceceka tukabona umuntu atoteza umuturanyi we tugaceceka iki kintu tuyicikeho nongere mbasubiriremo ko ibi bintu nta handi hantu bikiba ibi bintu bisigaye mu gihugu cy'u Rwanda gusa ugiye mu bihugu by'abaturanyi ukajya Tanzania ntabwo abatanzania babikwemerera ibi ngibi ugiye ibugande ntabwo abagande babikwemerera aho wajya hose ubu muri Afurika abaturage bamaze gukanguka bazi yuko ubutegetsi buberaho abaturage bubereyeho gukorera abaturage byananirana bakabukuraho bagashyiraho ubutegetsi bubakorera ibi ngibi rero banyarwanda banyarwandakazi inshuti muduteze amatwi ni ibintu byo kwamaganwa ni ibintu kandi byo gushyirwamo imbaraga zishoboka zose kugira ngo ubutegetsi buriho mu Rwanda bwumve yuko bugomba gukorera abaturage
bugomba kwirinda guhohotera umuntu uwo ari we wese kandi bugomba guha abanyarwanda umudendezo, abanyarwanda bakabaho mu bubasha n'ubushobozi bwabo, ntawe bavutsa imibereho, ntawe bavutsa ubuzima. Nkuko rero twabivuze, reka tuganire ku yindi ngingo. Natekereje ko muri iki kiganiro turi buganire akaci ka kabiri karagira kati nta yindi business nimwe abanyarwanda bafitanye na FPR Inkotanyi. Business abanyarwanda bafitanye na FPR ntaho itaniye niyo bari bafitanye na MRND, nta niyo ntaho itaniye niyo bari bafitanye na MDR yabanjirije MRND, yewe nta naho itanira niyo bari bafitanye n'ubwami abanyarwanda bavanyeho. Inshuti muduteze amatwi, FPR ni ishyaka rya politiki kandi mashyaka yariyo yose, yaba ayo mu Rwanda cyangwa mu mahanga. Iyo abantu bashinze ishyaka rya politiki bavuga ibyiza bazageza ku baturage bakabishyira hariya, abaturage bakareba bakabona niba bishoboka bakabyemera, iryo shyaka bakaritora bakarishyira ku butegetsi. Nubwo FPR yaje irwana igafata ubutegetsi hakoreshejwe imbunda, ariko hari ibintu yaje ibwira abanyarwanda. Ibyo bintu rero yaje ibwira abanyarwanda niyo business rukumbi ifitanye n'abanyarwanda byayinanira ikavaho, nkuko MRND yavuyeho ikavaho, nkuko MDR yavuyeho ikavaho, nkuko ubwami bwavuyeho. Nta yindi business yindi. Ubutegetsi bwa Habyarimana FPR yasimbuye bwari bufite intego zigera kuri eshatu, harimo intego eshatu zivuga ngo ubumwe, amahoro n'amajyambere. Sinzi nabyita ngo MRND yagize ubwenge yivugira bikeya kubera ko yabonaga wenda yagerageza, ariko yivugiye intego eshatu: ubumwe, amahoro n'amajyambere. Iyo ugiye kureba neza cyangwa ukaganira n'abantu bari bakuru muri kiriya gihe, usanga muri izo ntego eshatu MRND yari yaravuze harimo intego ebyiri zagezweho. Hagezweho intego yitwa amahoro n'amajyambere. Nta gushidikanya abantu bose bari bariho mu gihe cy'ubutegetsi bwa Habyarimana, iyo uganiriye nabo baba Abahutu baba Abatutsi bakubwira ko amahoro yari ahari. Nta muntu wari ugiterwa mu rugo rwe ngo anyagwe ibye cyangwa se yicwe afungwe azira karengane, keretse wenda aho byabaga habaye nk'ibibazo bishingiye kuri politiki. Ariko muri rusange ndavuga ya mahoro y'abaturage muri rusange, benshi bavuga ko izo ngingo ebyiri amahoro n'amajyambere byari bihari mu gihugu, kuko benshi bavuga uburyo Perezida Habyarimana yagerageje gushyira ibikorwa by'amajyambere byorohereza abaturage mu mibereho yabo ya buri munsi. Agerageza guca imihanda ahantu mu gihugu hose ku buryo abaturage babasha guhahirana makomine ku makomine. Agerageza kubaka ibigo nderabuzima, ibyo bita za centre de sante, ku buryo wasangaga hafi muri buri komine harimo ikigo nderabuzima, kugira ngo umuturage avurirwe hafi y'aho ari atagombye gukora ibirometero n'ibirometero. Ni byinshi byakozwe, nubwo kugeza uyu munsi FPR ku butegetsi igerageza gushaka kwerekana ko ariyo iri gukora ibintu bidasanzwe, ariko abantu bari bari mu Rwanda, abari bari bakuru kugeza uyu munsi, iyo uganiriye nabo bakwereka ukuntu kiriya gihugu cyari ishyamba gusa mu gihe Perezida Habyarimana yafataga ubutegetsi, bakakwereka ukuntu umujyi wa Kigali wari urimo imihanda wabarira ku ntoki, ariko bakavuga bati yaciye imihanda ku buryo buri muntu wese aho ari abasha kugendera ahantu mu muhanda. Abantu bakavana ibicuruzwa mu isoko rimwe bakabona uko babigeza mu rindi. Uko niko yakomeza kugenda mu bushobozi igihugu cyari gifite icyo gihe, yubaka amashuri. Ariko wibuke ko yari yasezeranyije abanyarwanda intego zigera kuri eshatu. Yari yavuze ngo ubumwe, amahoro n'amajyambere. Arangije ashyira imbaraga cyane mu mahoro n'amajyambere, abaturage bakaryama rwose bakizigura, umuntu akabyuka igihe ashakiye, wabyuka saa munani z'ijoro, wabyuka saa cyenda ukabyuka ukagenda, ukabuzi ko nta kintu kiri buguhungabanye.
ashyira imbaraga mu majyambere arangije ubutegetsi bwe bwirengagiza intego imwe rukumbi intego yitwa ubumwe bw'abanyarwanda kandi ni nayo ntego yari ikomeye cyane mu ntego eshatu MRND yari yashyize imbere ubwo bumwe benshi mu banyarwanda iyo uganiriye nabo bakubwira ko ubwo bumwe bwo ntago bwari buriho kuko icya mbere nuko nubwo mu gihugu hari amahoro wagendaga ubonamo ibimenyetso bigaragaza ko hakirimo urwikekwe rukomeye hagati y'ubwoko bw'abahutu n'ubwoko bw'abatutsi ukabona ko nubwo badashyamirana ngo bahangane ariko ubona ko hakirimo akantu cyane cyane mu nce zimwe na zimwe z'igihugu iki kintu rero ubutegetsi bwa Habyarimana bwavuyeho butari bwakigeraho neza ku buryo ushobora kuvuga ngo abanyarwanda bose abahutu abatwa n'abatutsi babanye mu bumwe ikindi nuko hari hari ikibazo cyavutse nyuma ya kudeta yo muri 73 ikibazo cy'akarere nkuko benshi babivuga bavuga ko kudeta yo muri 73 yakozwe iyobowe n'abasirikare cyane cyane bakomokaga mu majyaruguru y'igihugu noneho rero bituma habamo ikibazo cy'uturere kubera ko abo bari bakoreye kudeta byitwaga ko ari ubutegetsi bwashingiwe igitarama cyangwa se bugwiriyemo abantu bo mu majyepfo benshi bakunze kwita aho benshi bakunze kwita ngo ni mu Nduga abari bafashe ubutegetsi rero bari abo muri zone yitwaga zone y'Urukiga ni ukuvuga ngo igihugu kimera nk'aho kigabanyijemo kabiri cyane cyane ko uwo mwuka mubi wanakomejwe nuko ubutegetsi bwa Habyarimana butabashije kurinda abo bwari bumaze guhirika ahubwo bukabahitana uwo mwuka rero ukomeza kuba mubi mu gihugu bikitwa ko hari amahoro nta ntambara ihari ariko harimo icyo kintu cy'inzika gikomoka kuri iyo kudeta yo muri 73 kinakomoka no kuri ubwo bwicanyi bwa kuri ubwo bwicanyi bwakorewe abakorewe kudeta hakiyongeramo nuko nabo mutundi duce tw'igihugu tumwe na tumwe nk'aho bitaga mu Kinyaga batajyaga bibona mu nzego z'ubuyobozi ibi rero bigaragaza yuko nubwo Perezida Habyarimana na MRND ye bari barasezeranyije abanyarwanda ubumwe amahoro n'amajyambere ariko bakoze gusa ku nshingano ebyiri amahoro n'amajyambere birengagiza inshingano ikomeye cyane yitwa ubumwe kandi ariyo ifite imbaraga ibi rero nibyo byaje kuba impamvu yo kugira ngo muri 90 ubwo FPL yari iteye u Rwanda hahite haboneka igice cy'abanyarwanda bari bari mu gihugu kandi bo mu bwoko bw'abahutu donc ari bwo bwoko bwa president Habyarimana n'abantu benshi bari bari muri MND ariko icyo gice gihita kiboneka kugira ngo gifatanye na FPL guhangana na Habyarimana kubera ko urumva FPL yari ije mu izina ry'abatutsi ivuga ko abatutsi bahejejwe hanze abo mu gihugu bagakandamizwa hanyuma abo bahutu bo mu gihugu nabo bahagurukira muri wa mwuka w'uko harimo urwikekwe rw'uturere bishatse kuvuga ko ya ntego yitwa ubumwe yahise isesa ibintu byose muri 90 igihugu gihinduka akajagari bituma binorohereza intambara FPL yari irimo kurwana kubera ko Habyarimana n'ishyaka rya MRND ryasaga n'irimo kurwana n'impande ebyiri rumwe ruturuka hanze urundi ruturuka mu gihugu ari nabyo byaje kutubyarira iriya ntambara yiswe genocide yakorewe abatutsi ndetse ari nabyo byatuviriyemo ubwicanyi ndengakamere bwakorewe abahutu bukozwe n'ingabo za FPL Inkotanyi natangiye iki gice mvuga ngo nta yindi business n'imwe abanyarwanda bafitanye na FPL kuko FPL ni ishyaka nk'andi mashyaka yariyo yose ifata intego zayo ikazishyira hariya ikazikora abanyarwanda bakareba ko yazikoze itazikora bakayisezerera nk'uko basezerera andi mashyaka yose cyangwa se nk'uko bagiye basezerera andi mashyaka yabanjije ndetse n'ubwami FPL rero nubwo yafashe ubutegetsi ku mbaraga nk'uko twabivuze haruguru yabufashe ifite intego umunani iza ibwira abanyarwanda ndetse imaze gufata ubutegetsi yongeyeho indi ntego imwe ziba intego 9 ntabwo turi buge muri izo ntego zose kujya kuzitondagura ariko icyo turi burebe ni kimwe
nuko iyo ugiye kureba usanga nyuma yuko FPR ifashe ubutegetsi yarafashe muri za ntego 9 yemereye abanyarwanda kwizakora yafashemo intego imwe yonyine inarangije iyo ntego yigenera igice kimwe cy'igihugu bifatiye intego y'iterambere ari nkayo twagereranya na ya majyambere ya Habyarimana. Iyi ntego y'iterambere rero nayo abanyarwanda iyo bayigenzuye basanga atari iterambere ry'igihugu, ahubwo basanga ari iterambere ry'ishyaka riri ku butegetsi, bagasanga ari iterambere ry'abantu bakeya bari mu gatsiko kari ku ishyaka ry'ubutegetsi. Kandi ikindi abanyarwanda benshi bakibaza impamvu iri terambere FPR rigenera umujyi wa Kigali gusa nkaho u Rwanda rugarukira i Kigali. Shuti muduteza amatwi, abanyarwanda bashobora guceceka igihe kinini umuntu akabagirira nabi akababaza mu buryo bwose bushoboka, ariko icyonzi cyo nuko abanyarwanda batajya baceceka igihe cyose. Gusa ikijya kibabaza nuko bashobora guceceka igihe kinini bazajya kugira ibyo bahindura bakabihindura mu buryo bubi kubera bwa burakari baba barabitse igihe kinini. Hashize iminsi hari abanyarwanda bake bake bagenda bagerageza kwereka FPR ko ibyo yabijeje atari byikora, ariko benshi baracyari muri ubwo bwoba, benshi baracyatinya kuvuga kubera yuko batunzweho umunwa w'imbunda. Iki akaba ari ikibazo gikomeje gukomerera abanyarwanda, ariko nanone FPR ikabikwiriye kumenya ko abanyarwanda ikabikwiriye kumenya ko abanyarwanda batazaceceka ibihe byose, kuko FPR ntago yabashije nayo kugarura ubumwe bw'abanyarwanda. Irabiririmba ikabivuga imbere ya za televiziyo z'amahanga n'ibinyamakuru bikomeye, ariko abanyarwanda bo ubwabo hagati yabo muri cya kibazo cyabayemo cyatewe n'iriya ntambara yatangiye muri 90, abanyarwanda bo ubwabo barabizi neza ko ubumwe bw'abanyarwanda busa buvugwa na FPR busa n'ubwubakiye ku musenyi. Ubwiyunge bw'abanyarwanda kuko ariyo ntego yiyongereyeho nyuma FPR imaze gufata ubutegetsi, ivuga ko mu ntego zayo yongeyeho intego yo kugeza abanyarwanda ku bwiyunge kubera ibibazo byari bimaze kuba, ntabwo iyo ntego yagezweho. N'izindi ntego zose FPR yavuze ntazo yigeze ikora. Iyo yirebeye intego igendanye n'iterambere gusa, kandi nabwo irigenera abantu agace gatoya k'abanyarwanda, irigenera agace gatoya k'igihugu, ku buryo niyo ugiye kureba ibikorwa bikorwa mu tundi duce tw'igihugu mu yindi mijyi y'igihugu n'ubundi usanga ari kubw'inyungu za ka gatsiko gakorera i Kigali, ugasanga ayo mazu azamuka n'ay'abantu bamwe, ntabwo ari ibikorwa by'abaturage. Ugasanga ibikorwa mu mujyi wa Kigali ntabwo ari ibintu biri muri gahunda yo kugira icyo byungura abanyarwanda mu buzima burambye, ahubwo ni nk'amawuwa yo kwereka abanyamahanga, cyane cyane kuko abenshi bagarukira mu mujyi wa Kigali bajya bahagera bagasanga ibintu birashashagirana, ubundi bagataha bazi ko abanyarwanda babayeho nk'abari muri paradiso, ariko ntabwo ariko biri. Nk'uko rero twabivuze, nta yindi business irimo. FPR ikwiriye kumenya yuko abanyarwanda basezerera ubwami babitewe n'uko babonaga hari ibyo bwagombaga gukora butakoze. Abanyarwanda bakoze kudeta muri 73 bayikoze babwira abanyarwanda ko leta yari iriho ya Kayibanda ngo yananiwe kugarura ubumwe bw'abanyarwanda. Niko iyo uganiriye n'abantu bari muri icyo gihe, kandi baracyariho benshi bari muri ubwo butegetsi, bakubwira ko iyo kudeta ngo yakozwe kubera ko leta ya Perezida Kayibanda yari yananiwe kugarura ubumwe bw'abanyarwanda bwari bwishwe n'amakimbirane yo muri 59. Gusa tukaba tutareka kuvuga ikosa ryakozwe ryo kwica abo bantu nyine bari bavanywe ku butegetsi. Ariko niba koko, kuko nge ntari impari, niba koko ubwo bumwe bw'abanyarwanda bwari bwarananiranywe leta yariho itabasha kumvikanisha abanyarwanda, ubwo byari ngombwa ko buvaho. Aha ndafatira ku byo tuganira n'abantu bari bahari muri icyo gihe, ababyumva ntibagire ngo nibyo bitekerezo byanjye, ariko ibyo ari byo byose, ibyo umuntu aganira n'abanyarwanda kandi ukaganira n'abanyarwanda b'impande zombi bakakubwira bati mu by'ukuri koko ubutegetsi bwari buriho kandi bukiyubaka, ariko ubumwe bw'abanyarwanda ntabwo bwari buriho.
urumva ko niba hari hariho n'abantu bari bafite inyota yo gufata ubutegetsi bishakira ubutegetsi ariko babonye n'icyo bitwaza bakavuga bati nta bumwe bw'abanyarwanda bwari buriho babukuraho bavanaho ubwo butegetsi nkuko twabivuze ubutegetsi bwa Habyarimana nabwo bwagiyeho buvuga buti hari intego yananiye ubutegetsi bwa Kayibanda irimo kugarura ubumwe bw'abanyarwanda bo bakavuga bati twe tuzanye ubumwe amahoro n'amajyambere biza kugaragara ko nabo ubwo bumwe bw'abanyarwanda bwabananiye muri 90 intambara itangiye abanyarwanda bahise bavuga bati bwa bumwe mwatubwiye bigatuma mukuraho perezida Kayibanda namwe bwarabananiye namwe mugomba kwigirayo abanyarwanda bafatanya gukuraho MLND bayikuraho birashoboka ko batekerezaga ko wenda FPR yo izakora izabifitaho itandukaniye na MLND ariko ikibabaje uko abanyarwanda benshi babikuganiriza iyuganiriye n'abatutsi b'inyangamugayo ntabwo mvuga abatutsi bamwe biyumvamo ko bahabwa agaciro no kuba ari abatutsi iyuganiriye n'abahutu bamwe b'inyangamugayo bamwe batumva ko bahabwa agaciro n'ubuhutu bwabo mu by'ukuri bakubwira ko FPR nta kindi kintu yamaze muri kiriya gihugu usibye gushushanya ibintu bimeze nk'ibishashagirana byo kubeshyeshya amahanga ubundi yarangiza igasahurira mu mifuka yayo ubu rero FPR kikwiriye kumenya nuko hari intego 8 hiyongereho ya 9 bamaze gufata ubutegetsi izo ngingo 8 niyo ya 9 abanyarwanda barazireba kandi barazishaka FPR igomba kumenya yuko nitazishyira mu bikorwa twabahaye urugero tuvuga ko iya Kayibanda ngo yananiwe kugarura ubumwe bivuga ngo ubwami bw'u Rwanda bwananiwe kuzana ubumwe mu banyarwanda niko tubyumva abatari bahari kuko hari igice kinini cy'abanyarwanda kivuga ko ubwami bwatoneshaga bamwe bukirengagiza abandi babukuraho kubera kunanirwa kugarura ubumwe bw'abanyarwanda uwakuyeho ubutegetsi bwa Kayibanda avuga ko abukuyeho kubera kunanirwa kugarura ubumwe bw'abanyarwanda abakuyeho ubutegetsi bwa Habyarimana babukuraho kubera ko bananiwe kugarura ubumwe bw'abanyarwanda FPR ijyaho ivuga ko igiye kugarura ubumwe bw'abanyarwanda birayinaniye n'izindi ntego zose yavuze abanyarwanda barabona ko ntazo yakoze ubwo rero ikigomba kwitegura nuko yatunga abanyarwanda umunwa w'imbunda nuko yabahoza ku nkeke ikabica cyangwa ikabatoteza byanze bikunze abanyarwanda niko kenshi bitwara babanza guceceka bakagenza makeya ariko baba babireba kandi baba bazi icyo bashaka byanze bikunze FPR nibidahinduye hakiri kare ngo igerageze guha abanyarwanda ituze igerageze kubaha umudendezo mu gihugu cyabo ireke abanyarwanda babeho mu bushobozi bwabo ireke kwikubira umutungo w'igihugu ireke kwica abanyarwanda byanze bikunze abanyarwanda bazayisezerera nk'uko basezereye ubwami nk'uko basezereye Kayibanda nk'uko basezereye Habyarimana nayo bazayisezerera byafata imyaka 30 byafata 40 ariko ibizi neza ko nta yindi business nimwe ifitanye n'abanyarwanda itandukanye n'iyo abanyarwanda bari bafitanye na Habyarimana itandukanye n'iyo abanyarwanda bari bafitanye n'ubwami cyangwa na Kayibanda business nimwe nuko umuntu ugiye ku butegetsi wese yaba akomoka mu buhe bwoko bw'abahutu yaba akomoka mu buhe bwoko bw'abatutsi cyangwa abatwa ugiye ku butegetsi wese business asabwa niyo guha abanyarwanda uburenganzira bwabo niyo kurinda abanyarwanda umwiryane n'amakimbirane ni inshingano yo guha abanyarwanda amahoro uburenganzira bwawe bw'ibanze bwo kubaho n'ubundi burenganzira bwose byakunanira ukabuzi neza ko ibyo wakora byose ariko abanyarwanda baba bakureba kandi bazi icyo bagomba gukora ko bizarangira uvuyeho ibi ngibi bisa naho ari inama umuntu yagira FPR kuko yo ifite amahirwe yo kubitaravaho ikiri ku butegetsi nibishaka igashaka gusoza urugendo rwayo neza izabihindura hakiri kare nibyanga imenye ko byanze bikunze wenda hari ibyiko rivuga ati reka twica abantu runaka bave mu nzira nibo batuzitiye ariko nubwo byafata imyaka 100 abazaba ariho icyo gihe kuko isi uko igenda iba civilize ni nako n'abantu bagenda baguka mu bitekerezo byanze bikunze abanyarwanda bazaba bariho muri icyo gihe bazavuga bati iyi FPR ntacyo yatumariye bayikureho inshuti muduteze amatwi
ibingibi turabivugira iki? Niba mwarakurikiranye ikiganiro cy'ejo bundi Diane Rwigara yagiranye n'abanyamakuru, hari harimo abanyamakuru barenga 20, nyamara bose muri abo banyamakuru barenga 20 basaga n'abubitse imitwe gusa, basaga n'abaje kumva ibyo Diane avuga barangiza bakagenda bakabigumana mu mitwe yabo. Nyamara ikikwereka ko abanyarwanda batazaceceka iminsi yose, harimo umunyamakuru umwe, impamvu tumuvuga izina nuko nawe ubwe yivuze, ni umunyamakuru witwa Agnes, wavuze ijambo rikomeye cyane muri kiriya kiganiro. Nyabajije Diane Rwigara ibibazo byinshi, ariko aza gusoreza ku kibazo kivuga ngo mbese Diane Rwigara, iyi listi uzanye muri kino gihe, ibi bintu uzanye muri kino gihe bije kumara iki? Urabona bizagera ku ese? Ubundi ko nkubaza nkurikije ibibera mu gihugu, ko mboni iyi listi wazanye imeze nk'agatonyanga mu nyanja, ubundi ubwo urumva bizamara iki? None se ko uzi ko hari imiryango ikomeye nka za Human Rights Watch zagiye zamagana ibi bintu aho kugira ngo bikemuke zikirukanwa mu gihugu, wowe uzanye izihe mbaraga ku buryo wumva ibi bintu bizahinduka? Bishatse kuvuga ngo nyuma ya Diane Rwigara habonetse undi muntu w'umunyamakuru mu banyamakuru barenga 20, en plus umunyamakuru w'umugore. Twongere dushimangire ko birimo bigenda bigaragara ko abagore mu Rwanda barimo kugenda batinyuka gushyira amabi abera mu gihugu kurusha abagabo. Nkeka uwo mugore Agnes niba atari we wenyine wari uri muri iyo nama w'umugore, bari barimo ari babiri. Ariko mu bagabo bose bari bari kumwe, nta n'umwe wigeze agira ikintu kindi yavuga kigaragaza yuko byibuze Diane Rwigara ibyo avuga ari ukuri. Ariko uwo mugore Agnes yaravuze ati, iyi liste yawe wazanye ngiye ukonza ibintu bimeze na gatonyanga mu nyanja, kandi Human Rights Watch yarabivuze irirukanwa, wowe se wumva ufite izihe mbaraga? Ni ukuvuga ngo nyuma ya Diane Rwigara na Ingabire Victoire hari undi mugore watinyutse guhagarara imbere y'ubutegetsi bwa Perezida Kagame, watinyutse guhagarara imbere y'iterabwoba rya FPR, avuga ko ibi bintu Diane Rwigara yanditse bisa naho ari agatonyanga mu nyanja ugereranyije n'ibibera mu gihugu. Ibi rero nibyo nabwiraga FPR ku butegetsi ko buhoro buhoro nirwo rugendo, uko byagenda kose abanyarwanda bazagira aho batinyuke kandi bavuge. Kandi natwe nicyo duharanira kugira ngo abanyarwanda bige kuvuga ikibi kibera mu gihugu, bige kucyamagana, bige gucyaha umuntu wese ugikora kitari cyabagiraho ingaruka. Inshuti muduteze amatwi, tubashimiye ko mukomeza gukurikirana ibiganiro byacu no kuduha ibitekerezo, tunabashishikariza gukomeza gutanga ibitekerezo byanyu mu kiganiro Biza Tubireba tugaceceka, ikiganiro mutegurirwa n'urubuga Biza Tubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene mpora musanga. Tubasabe kubashaka gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu, tubasabe ko mwakwiyabonesha cyangwa se icyo mu cyongereza bakunze kwita subscribe, kugira ngo nituzajya twohereza ikiganiro mujye muhita mukibona. Tubasabe kandi mu gihe bibaye ngombwa ko hari inama mutugira, mutwandikira mubicishije kuri email ya mporanepo@gmail.com cyangwa ku rubuga rwagenewe ibitekerezo kuri channel ya YouTube. Tubifurije umunsi mwiza. Yeah.
Per umanità, con per umanità.